Ramba kandi ugire amahoro nanone wowe ukurikiranye Lioness 250 Lioness 25. Ndongera ndagarutse kuri wa mwanya wacu, kuri wa mwanya twihayeho kujya twibukiranya ku bikorwa byacu bya buri munsi, ibyo dukwiriye gukora, ibyo dukwiriye gukosora n'ibyo dukwiriye kunonosora kugira ngo dukomeze gutwara neza ubuzima bwacu. Reka ngushimire cyane rero kandi wowe wamaze gukora subscribe, nkushimira cyane nawe ugenda usangiza abandi ibyo tugenda twibukiranyaho. Uyu munsi hari inkuru nje kukubwiraho, ni inkuru yabaye ku muntu kandi ni inkuru mpamo, gusa ntabwo ndaza gukoresha amazina ye kubw'umutekano we, gusa iyi nkuru uraza kuyikuramo isomo rikomeye. Niba utarakora subscribe rero nakubwira nti uyikore kugira ngo ibyo tuzajya twibukiranyaho byose bijye bitabikugeraho ako kanya. Inkuru yacu rero ishingiye ku musore, ariko ubu ntago akiri umusore ahubwo ni umugabo. Uyu musore wacu cyangwa se uyu mugabo wacu muri iyi nkuru nahisemo kumuha izina rya Mudatsindwa. Mudatsindwa yavukanye na mushiki we mukuru, ariko Mudatsindwa yavutse ku babyeyi bafite ubwandu bw'agakoko gatera sida. Mudatsindwa yavutse ari uwa kabiri ababyeyi be baramaze kwandura, bityo byamuteye nawe kuvukana ubwandu bw'agakoko gatera sida. Gusa icyo gihe ntago bari babizi kuko yavutse mu myaka ubuvuzi butari bwagateye imbere, abantu batari bamenya uburyo babyara abana bazima. Gusa mushiki we yavutse ari muzima, nta bwandu yavukanye. Ikindi kandi uwo muryango wabo wari umuryango wifashije, bafite akazi keza ndetse bari banajijutse cyane kuko bateganirije abana babo mu bijyanye n'amashuri. Ageze imyaka 7, Mudatsindwa papa wabo yaje kwitaba Imana azize ibyuririzi bya sida. Mama wabo yafashe inshingano zo kubarera ari wenyine. Hashize imyaka 3 nabwo na mama wabo nawe yaje kurwara, nawe aza kwitaba Imana. Urumva ko abana bari basigaye bari kwirera. Amahirwe yari ahari, abana amashuri yabo yarateganirijwe, ntago bari kugira ikibazo cy'amashuri. Gusa ikibazo cyabayeho mu miryango kubera bari bazi ko iwabo ari abakire, ariko bagize ikibazo cyo kwandura, abana banze kubafata ngo bajye kubitaho babafate babarere. Hakaba hari inshuti y'umuryango wabo rero bari baturanye, yaranabafashaga mu buzima busanzwe, aza kubakorera mu rugo iwabo, niwe wasigaye ari inshuti yabo wakomeje kwita kuri abo bana. Biba na ngombwa araza akajya aharara kugira ngo abe ari kumwe n'abana batagira ikibazo. Iyo nshuti y'umuryango yarabareze paka barangije kwiga segonderi. Urumva ko bari bamaze kuba abantu bakuru, nawe yikomereza ubuzima bwe, aragenda akomeza kubaka urugo rwe. Mushiki wa Mudatsindwa rero nawe ko yaramaze kuba umuntu mukuru, ari n'umukobwa, yashatse umugabo, ashaka umuryango. Gusa Mudatsindwa we ko yarazi ko yanduye, yari afite igikomere cy'uko agomba kuba wenyine, yumvaga ibintu byo gushaka adashobora kubikora kubera ko yumvaga yaranduye kandi abona nuko byagendekeye ababyeyi be. Mudatsindwa rero yize ibintu bigendanye n'ubwubatsi kandi yari yize ari umwana w'umuhanga abizi neza. Byatumye abasha kubona akazi, akajya abona akazi keza, atangira gukora ku mafaranga, nawe atangira kwiyitaho, mbese avamo umusore w'igitangaza, umusore ufite amafaranga, wa musore ubona ko afite icyerekezo cy'ubuzima kandi yiyitaho. Rero buriya abantu iyo babonye ko hari aho uvuye n'aho ugiye batatekerezaga, batangira kuza kuba inshuti yawe. Niho byahereye abavandimwe babandi banze kubafasha, banze kubafata ngo babarere, batangiye kuza kureba Mudatsindwa, batangira kumwigiraho inshuti, bamwereka ko bamwitayeho kandi ari uko babonye we hubwo hari icyo amaze kugeraho. Burya iyo umaze kugera ku ntsinzi runaka, iyo hari icyo ufite, abantu ntago wababura. Babandi bakwanze, babandi babonaga ko ntaho uzagera, baraza uko byagenda kose. Na Mudatsindwa rero batangiye kuza, babonaga ko ari akana kazahita gapfa kubera ko kanduye agakoko gatera sida, ariko babonye amaze kuba umuntu ufite icyo yigejejeho, baramugarukiye, bagaruka kuza kumureba. Icyo bari bagarukiye kumureba rero nta kindi, bari kushaka kwinjira mu buzima bwe, bamukontorore cyangwa se bagire n'icyo bamukuraho.
Mudatsindwa yakuranye umutima mwiza, ntago yari umwana wangana ugira inzika. Yarabumvaga kuko yumvaga ko ari n'abantu bakuru bashobora kumugira inama. Buriya abantu bose baza bakugira inama ngo nuko ari bakuru, ntago ari uko baba bafite ubwenge bwinshi cyangwa se bakugira inama nziza, ahubwo hari igihe aba ari inyungu zabo bishakira. Batangiye rero kugira inama Mudatsindwa yo gushaka umugore. Baramubwira bati dore urakuze, ugiye kuzasazira ubusa, ugiye kuzapfa uri ingaragu, uzahambanwa ikara, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mudatsindwa yakomeje kujya bima amatwi kuko we ubwe yari yaribwiye ko kugira umuryango bitazamworohera kubera ikibazo yavukanye. Gusa hari ise wabo umwe bakundaga gusangira, imiryango yamunyuzemo iramubwira iti uriya mwana ugomba kumufasha kubona umugore. Se wabo rero sinzi aho yakuye umugore nawe ufite ikibazo cy'ubwandu, aramukonvenka, aramwemeza uburyo ki agomba kuza kubana n'umuhungu wabo. Mudatsindwa kuko ntago yari yarigeze ajya mu bintu byo gukundana cyangwa se guteretana, ise wabo we yaramubwiye ati hari umugore nakuboneye kandi ugomba gushaka. Nta kindi yakoze, yarabyemeye, bamuzanira umugore barabana. Gusa mu kubana ntago Mudatsindwa uwo muntu bigeze bahuza. Uwo mugore yari umugore w'umunyamahane, umugore ubona ko yikunda kandi nta kazi yagiraga. Mudatsindwa niwe wakoraga agatunga urugo, ariko umugore ntago yamwumvaga, yabonaga ko ari umuntu nka nyakwigendera, umuntu utazagira aho yigeza cyangwa se umuntu uzapfa nk'ejo. Uwo mugore rero bamaze kubyarana abana babiri, abana bamaze kugera imyaka 5, undi yamaze kugera nk'imyaka 8, 7 n'igice, yarabafashe abajyana kwa nyirakuru, abajyana iwabo. Ibyo yabitewe nuko yabonaga atumvikana na Mudatsindwa. Mudatsindwa yacishaga make, ariko umugore ari mu rwo hejuru. Umugore ari wa wundi ugenda akajya ahantu yishakiye, akaba yararayo atabwiye umugabo we. Yimye rero uburenganzira Mudatsindwa ku bana be. Yumvaga ko abo bana abajyanye kwa nyirakuru ariho bari bumere neza, wenda ariho bazafata indero nziza, ariko ntiyazirikana ko abana baba bakeneye urukundo rw'ababyeyi bababyaye bombi. Mudatsindwa icyo kintu cyaramubabaje cyane, nubwo umugore we ataramworoheye, ariko kuba yari afite abana byari byiza, kuba yari kumwe n'abana yumvaga ari byiza. Yarakoraga agakora cyane azi ko ari kuvunikira abana, none icyo gihe abana umugore yarabamutwaye. Byaramubabaje cyane, yari afite ikiraka cyari kuzamuhemba miliyoni 2. Mudatsindwa kubera gutotezwa no kugira gute yafashe umwanzuro wo kujya kwiyahura. Icyo yakoze ni iki? Yafashe 1.5 miliyoni muri ya mafaranga ya kiraka yari yabonye, ajya ku Gisenyi. Yarazi ko ari bugende ayo mafaranga akayabyinira, akayasindira, yarangiza akajya mu Kivu kuko ataramenyereye ibintu byo koga mu kiyaga. Ati nzarohama ntawe uzamenya ko napfuye. Yaragiye umunsi wa mbere aranywa, arasinda, mbese arasabagira. Gusa mu gusoza kwa kundi bavuga ngo no gufata irya nyuma, yagiye ahantu yagombaga gucumbika, gufata lodge. Ajya muri butike yari yegeranye n'iyo lodge, afatamo agacupa. Iyo butike yakorwagamo n'umukobwa. Uwo mukobwa baraganiriye, gusa nyine yari yasinze, byagaragaraga ko yarangiye. Aranywa, maze kunywa aramubaza ati ese utaha he? Aramubwira ati ni hano hirya, aha muturanye, kuri aya macumbi muturanye. Umusore wacu yaratashye, araryama, mu gitondo arongera ajya gusinda nkuko yari yabyiyemeje. Yamaze gusinda rero na nimugoroba nanone agaruka kuri ya butike. Urumva ko yarahagarutse ubwa kabiri. Uwo mukobwa bari bamaze noneho kumenyerana, baraganiriye. Noneho uwo muhungu atangira kujya amubwira duke mu buzima bwe, aratumubwiraho. Umukobwa nawe ko yari umuntu ujijutse, utanywa n'inzoga, we aramwumva, mutega amatwi, aramwumva, abona ko afite agahinda muri we. Noneho we yamuhaye gahunda yuko baza kongera kuganira bukeye bwaho. Ubwo wari kuba ari umunsi wa 3 amaze aho muri Gisenyi, gusa ntago yari ahamenyereye. Uwo mukobwa muri butike icyo yakoze, yifashishije musaza we wakoraga kwa muganga, azi ibintu bijyanye n'ibyihungabana. Aramubwira ati uze kuza nkugurire akantu nimugoroba, kuko yarafitanye na gahunda na Mudatsindwa wacu. Musaza we yaramukundiye, arahagera. Mu kuhagera rero mushiki we yamubwiye ibya Mudatsindwa,
amubwira ko yabonye ko ashobora kuba afite ikibazo kandi gifatika kinini, kuko uko yari ari kunywa ntabwo byari ibintu bisanzwe koko, kandi yari afite gahunda yo kuzajya mu Kivu ku munsi wa gatatu. Muri gahunda ze niyo gahunda yari afite ko umunsi wa gatatu irya nyuma ahubwo rimwe rimwica azarifatira ku Kivu. Noneho ubwo musaza we yarahageze, uwo mukobwa amutekerereza ibye byose, amaze kubimubwira amubwira ati umfashe umwumve noneho turebe ko hari icyo twakora ku buzima bwe. Mu kanya gato rero Mudatsindwa nawe yaraje nk'uko bisanzwe, yashyizemo amacupa ya mbere aje muri twa tundi dusoza twa nyuma. Uwo muganga wacu rero yaramuganirije kuko yarazi n'ikibazo afite, nawe yamwerekaga ko ari abantu bahuriye mu kabari bari kwisangirira. Baraganiriye, aramuganiriza agerageza kumukuramo amakuru yose, birangira anamweruriye ko uwo munsi ari bujye kwiyahura, ari bujye mu Kivu. Uwo amaze kubyumva rero ntago yamwemereye, nawe yakoze nk'umuntu mukuru, yaramufasha ahubwo noneho amucyura iwe. Baragenda barararana, aravuga ati ngiye kumwitaho nko mu gihe cy'icyumweru, ko byagenda kose ibitekerezo bizaba bimushizemo. Uwo mutipe yari afite n'amafaranga bien sûr ako yanabaguriraga. Noneho ubwo uko iminsi yagiye ishira, yagendaga amuganiriza, amubwira ko kwiyahura atari wo muti, mbese amuba hafi muri icyo cyumweru cyose. Amaze kumuba hafi, Mudatsindwa yafashe umwanzuro wo kureka ibyo kwiyahura, ahubwo yahise afata inzu arayikodesha, aravuga ati reka mbe nigumiye Igisenyi, umugore mwihorene gusubirana nawe kugira ngo atazongera kuntera stress, ahubwo nikorera akazi hato n'abana banjye bataba imfubyi nubwo ntari kumwe nabo. Yongeye gusubira rero mu kazi nk'umwubatsi, nyine ntago yabura ibiraka. Akazi karakomeje, yewe hashize amezi 6 urumva ko yaramaze kwiyakira, arongera agaruka muri Kigali gukomeza akazi n'ubundi nk'ibisanzwe. Yarakoze nk'uko bisanzwe, ariko yatandukanye n'umugore ari kujya kwibana. We icyo yakoraga nk'inshingano z'umugabo, yoherezaga amafaranga umugore yo gutunga abana kugira ngo batagira icyo bamushinja. Yaguye business, yabonye n'umwanya wo kwitekerezaho cyane no gufokasinga ku kazi ke, ashinga company y'ubwubatsi. Ubu ngubu ni company ikora neza kandi iri kumwinjiriza amafaranga cyane kurusha mbere yuko afata umwanzuro wo kujya Igisenyi kwiyahura. Urumva ko aho yagiye kwiyahurira niho yarokokeye, niho ubuzima ahubwo bwatangiriye. Iyi nkuru rero ndatekereza hari isomo ishobora kudusigira, hari byishobora kutwibutsa byinshi. Kutiheba ko hari abakwanze, kuko ubuzima burakomeza, pfa kuba wowe wikunze. Ikindi kandi, kuba ufite ubwandu bw'agakoko gatera sida ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima. Muri iyi minsi RBC idushishikariza kwipimisha ndetse no kwirinda sida, kuko sida nta hantu yagiye. Niba usanze waranduye, Mudatsindwa yakubera urugero ko nibe warananduye ubuzima bukomeza. Iyo ufashe imiti neza, ushobora kubaho ubuzima burambye nk'uko bisanzwe. Wakoze cyane rero kunkurikirana. Nibe hari icyo iyi nkuru igusigiye, uyisangize abandi. Ikindi kandi ntiyubagirwe kuduha igitekerezo cy'icyo twakibukiranyaho. Tuzasubira ubutaha rero. Ciao, bye.